Hariya. Ni sawa, ni sawa. Wahageze se? You be mumu. Kabonetse. You think say you dey wise? Reka nanjye nze mbagere ntari. Inguni n'ukuri na cya Filipita. Reka nze Mfite mbagere. ubwoba Reka ko nze azambwira ko yari azi ko nsanzwe mufata nka sister. Mfite ubwoba kuzabona post iri trend yanciye inyuma kuri Twitter. Ubu se n'insinda nkashiduka nayomoka. Imvura nigwa unyanure tuno dukweto ahantu nyarukiye. Nta kibazo, ndaguhanura, genda. Ntugavuge ngo imvura izinyagire. Ubu muri imvura ntabwo iri buzinyagire, ariko umenye ko nawe ka kantu wanyemerera bukanzanira. Harya nakwemereye akantu? Kandi wabyibagiwe se? Ndabikurikirana ntaribi nawe, ariko gusa izi nkweto zite. Tubibeta ibaze nutsimbuza abandusha ibigango, arrête toi. Sinifuza ko naza kubura, gusa urukundo ngukunda rurakura. Uruko nkubonye undi hafi mu bibazo mba numva unkurura. Rimwe njye nkumva njye nanagutungura, ariko ndaheza nkaruca nkarumira. Nubwo nakunda gusara, ijambo ni rimwe mba numva navuga nkasarara. Ndi kugenda nkunda umubesto wanjye buri munsi, ntago byoroha. Mfite ubwoba bwo kubimubwira nkubwije ukuri, njye ntabyo nshobora. Ndamukunda sindamura, buri ijambo ni ukuri sindarisohora. Mfite isoni, anyuraho nkakorora. Kuko neza neza ibi bintu leta igomba kubyigaho. Gute rero nkora urugendo rungana gutya ntarabona ubwiherero ku muhanda? Abantu b'ino ahangaha se biherera mu bigunda? Ibi bose leta igomba kubisubiramo. Are you playing? Cyangwa bibe ngombwa umuntu akatire. What type of playing is Akatira mu rugo rw'abaturage sera akatira ahangaha. Yewe yewe, nako ndabona bapfuye. Akabantu ni abatesi, barafata bakanika amakenshi nk'aya ngaya, barangiza bagakinga inzu bakagenda. Nta bwenge bagira. Mujiano, you will move out. You will move out of this house. Ndi ku bwiherero ako se nanone ko naburaye ibiryo mbiceho wakora ikibabaje. Ayé mi tèmi bá mi. They give me wetin be this Jesus? Wetin be this You say you Jesus? dey wise. You are a mumu man. Reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. God have mercy upon us. Akazi k'uyu munsi karakorwa gute? Ushabye nanjye ndabona ntazi uko biri bugende, ariko uyu munsi mbabare nkumbere nk'uko ejo wambere. Ejo narashe agafone bikarangira mpise nanagasubiza. Reka. Twabyore noneho umuntu nakarashewe twaharirukase tuva kuri ka gasoko nimba ukibuka tugera mu kabandi ntanakinyirukankaho. Hose. Shabyora umunsi w'ejo wambere nyatsi nimba ari umunsi wa mbere. Umva se mwana, ejo ngewe naratomboye, narashaka kofe sangamo 5. Reka, ewa nawe zararira ahubwo uragura akantu tu. Akantu ko ntikabura. None se mwana, akazi k'uyu munsi turagakorera he? Nta hantu uzi umuzi? Shabyaye ko nta hantu nzi umuzigo na hamwe, ibintu byarakaze mana. Ariko mana, ibintu byo kwiba njyewe mbona birimo bisigaye bintera ubwoba. Serious? Ntibyatari kabisa, gusa ngiye kubanza mbishakemo igishoro. Ahenda arenda agatora mama ari hirya ngo ndakubwe siko byarangiye umeri nk'ikeci. Ndabona ibintu byo kuguma ngenda mu muhanda ari ubufu. Nta muntu wo kurasa umuzigo ngo agume agenda mu muhanda. Ikaci zapaye. Sinifuza ko naza kubura, gusa urukundo ngukunda rurakura. Uruko nkubonye undi hafi mu bibazo mba numva unkurura. Rimwe njye nkumva njye Niyo mpamvu niba nkubwira ngo ushaka ahantu umuntu arasa umuzigo. She what? Yari nkibumva mise numva ko muri amabandi. Turashize none. Hanyuma ukimara kumva ko turi amabandi se uhise uba umupolisi? Ati ntabwo ndi umupolisi, ahubwo nanjye ndagira ngo mundangire ahantu narira umuzigo wanjye. Iyo ngingo yajya. Gusa umuntu arebye iyo ndebo yanyu, sha, muri amabandi mubikora kinyamwuga. Ariko tukareba ukava mu tugamba. Oya, umuzigo urahari, we ntugire ikibazo. Ahubwo wowe untije ku gatelefone mbanze nirebera utuntu. Va mu nzira sha, telefone bayigutiza iki se? Wowe zana umuzigo tubanze turebe, nawe urakarura nk'ibandi. Jesu! Nawe ukarura se mutaye ko mufite mumfitiye ubwoba se? Nawe ukarura nk'ibandi. Oya, umuzigo urahari, we mwingirira ubwoba. Ahubwo wowe untije kuri ako gatelefone, mwe mube muducekinga. Reka turebe. Mwe mube muducekinga, ushobora no kuba mwanamwe mwayantera. Sinzi muba mwaraheze mu busiripasi. Apostle will hear of this. Izi nkweto. Muducekinge neza man, murebe uko bimeze. You think say they wise? Ayé mi, tèmi bá mi. Ariko wiri, iyi kecuzi idasa n'imwe yangera. Nanjye ahubwo ninashatse kubikubwira. Kandi uwo mugabo nabonye ari ibandi bya hatari. Kuba ari ibandi ho, nanjye nabonye asa n'ibandi. Umuntu yibira muri kime ntabwo yoroshye uriya. Cyaba cyiza rero ntiza amayinite mpamagare sister mubaze. Oya, ibyo byo nibyo, ndagutiza amahita umubaze, kuko uriya ntabwo wamwizera. Umva sister. Yego bro. Reka nze ndebe bugumye ku murongo. Bro, zimwe zitukura sinzi umuntu uzitwaye pe. Abajama se ko bafite ubwoba, barabona aka gatelefone nagatwara ngasiga iriya keci. You think say they wise? Bafite ubwoba wagira ngo bobo ntabwo ari ibisambo, kandi ubwo aka gafone nako wasanga ari ako barashe. Funke! Ewana, byitwa ko nanjye nahita nkabarasa. Reka nze ndebe mu mafoto, wasanga atari n'akabo byatari. Gutangaje, uzi impamvu? Impamvu yo nayibonye, ahubwo twumvikane, dore dukora akazi kamwe. Kumvikana aho turumvikana. Numva se ko muri aba bandi mubikora kinyamwuga, nizere ko hatari buzemo ibyo bikoresho. Ibikoresho birazamo nuzana zagara. Dore icyaba cyiza rero, zana tugende tujye gukemura ibibazo. Tujye hehe se? Tugende aho dukemurira ibibazo. Ese amabandi yikemurira ibibazo? Ntabwo ukeneye kugenda ngo dukoreshe imbaraga se? Nta by'imbaraga ntacyo, tugende tubikemure mu mahoro, ako mu mahoro, mu mahoro. Tugende nyine. Ongeraho kuko mfite na setire. Oh my God, bro. Oh, hell no. Turashize. Osha. None. Cyakoza cyo muri abana babi koko. Rero mujyanye bodaboda, mujyanye agapira, mujyana uw'imbeho, mujyana na setire na filime zanjye murazijyana se? Murabona nzajya ndeba? Yes. So nizere ko iyi video yagushimishije. Ikintu cya mbere ngushimira ni ukuba wafashe umwanya wawe ukayireba. Ikindi ngusaba ni ugukora subscribe, ugakora share, ugatera comment. Ciao ciao.